uyu mugabo yatwaye moto atwara moto ya mukuru we hanyuma mukuru we aza hano nk'uko abandi bose bahaza ubu ngubu yakoze amakosa kuyizana hano agomba kuyitwara kwa mukuru we ngewe sinari nzi ko uyu nguyu ari umujura cyangwa atari umujura ibyo ntabwo bindeba icyo ndeba nuko azanye moto ni ukuvuga ngo ngewe rero inkoni yanjye nyitunze mu nzuki zigomba kugenda zikajya kureba ikintu ntongereyeho twumvise ngo hari abandi bantu bazanye moto Izi nzuki kugira ngo nze kumworohereza kubera ko yageze aha ngaha zigomba kuyiva akayijyaho ayitwaye kubera ko ava kure nazimwe ndayijyana nyigezeho nta kibazo kuba atarazi gukuraho ni izembogamizi uri kugera ziri kukurya bimeze bite